Turi kuri Kigali Pele Stadium asojwe imikino y'igikombe cy'intwari birangiye mu bagabo ekipe ya Polisi FC iturutse inyuma itsinda APR FC ibitego 2-1 nimugiye mu bagore ekipe ya AS Kigali nayo yiganze Rayon Sports itsinda igitego 1 ku busa nkuko mubibona inyuma yanjye hariho umuhango wo gutanga ibihembo ku ekipe yitwaye neza AS Kigali iri kwambikwa imidari ndetse ishyikirizwa n'igikombe cyayo mu gihe mu kanya gato cyane ekipe ya Polisi nayo irashyikirizwa n'umukino mu byukuri warazwe n'icyaka rikomeye umukino wihutaga bikomeye cyane wari umukino uryoshye mu byukuri abantu bose bavugaga yuko ari umukino wo ku rwego rwa mbere cyangwa se ku rwego rwo hejuru ariko hagataho ngaho ni umukino usoshwe mu mvururu zikomeye cyane zamaze iminota irenga 5 aho abakinnyi ba PFC bavugaga yuko ikosa ryabayemo abasifuzi basanga banyuranyije ku cyemezo ariko birangira umusifuzi n'ubundi niwe mana mu kibuga birangira yemeje ko igitego ari cyo ibitego bibiri bya Peter Abgevol biyesheje igikombe ekipe ya Polisi FC abareyo bari benshi na kandi kantu nakuta kibagirwa cyane ko bari baje kare ku masaha y'9 gushyigikira ekipe yabo y'abagore byarangiye rero bafanye ekipe ya Polisi FC kugeza n'ubu ngubu baracyishima mu kanya tugiye kuganira n'abafana batubwire uko bimeze gusa n'agahinda ku bafana b'ekipe ya PFC batari bari gushimangira yuko ibibwe bikomeye cyane ariko ibyo byose umusifuzi niwe ubifite ijambo rya nyuma nuko nguko yabyemeje reka dukurikire twumve tuganire n'abafana batubwire uko bimeze ariko hagati aho ngaho turajya no mu bareyo nabo banezerewe cyane nabo babashije kugera ku mukino wa nyuma kuko batsinzwe n'ekipe ya Police FC ku mapenalty mu gihe APR nayo yari yasezerewe Musanze reka tunyure mu bafana naho batubwire uko umukino wabonye ndetse aba PFC bagaragaza agahinda kabo ariko ku rundi ruhande n'ibyishimo mu bareyo bari kwicunya icyara bari gukina ku mubyimba ku mukeba sa umukino urarangiye APR itakaje igikombe ni match we wabonye ute ndabona agahinda ni kose ja match ko ku mpande zombi nimona naye ndimo ndavuga ku mpande zombi abakinnyi bagerageje gukina ariko nubwo Police twa igikombe APR barayibye rwose umusifuzi yamanitse ku ruhande umwe yamanika ku rundi ngiye na imagazano namurebaga ariko nyine barahebye ku gitego cya kabiri kabisa hanyuma se murumva mubabaye cyane kuko agahinda kandi kwagaragatse agahinda ni kenshi cyane kuko barahebye kuko wende yo bajya kunganya na wamenya bari gutapa penalty wenda akagira wende gakomeza cyangwa sikaviramo iko kuri penalty ese umusasa we ibintu byo kwibwa muri kubikura ikipe yibwe ari tubikura urabona nk'uyu mupira hangaho wari warenze ubujwa wa arbitre abanje kujijisha umwe agategereza undi ikarangira lansimeni wari uhagaze imbere y'umudefenseri wari watatse baro agize ati gutya baro irazamuka ruguru arbitre hagati muri bya gahunda yabo bafite utamenya agize ati ni gutya kandi abo bakoba kibafata baro bagiye kunaga ubwo nuko kenisi yabivuze uyu mwanda uratubabaza arbitrage yo mu Rwanda iraciriritse rwose nawe wabirebaga kandi nk'umunyamakuru ibintu ni ikibazo rwose hanyuma musasa we match uyibonye ute ndabona ubabaye cyane match nyibonye neza ariko bene none ntabwo bigaragara neza pe aha ntabyagaragaraga umusifuzi umwe aravuga ngo guteranga undi muntu guteranga byaba ko batwibye yewe ntabwo byumvikana pe uyu ni umwanda hanyuma ku cyumweru muragi musanze iyo ni match mugiye gutegura mute bimeze bite cyane ukuyitegura nubwo ari twibwe ikipe ya pen ikipe yesha agaciro tugiye kwitegura match neza tutita ko batwibye turayitegura neza kabisa nta kibazo na hano mu bitanye n'umureyo umureyo ndabona uri ibicu ariko ko barira ko ibintu bimeshyushye ikipe bose mutetere yakebwe kubize mu iki gihugu ikipe ya mbere ikunzwe ngo mu gihugu ngo ni ikunzwe cyane ya mbere mu gihugu ngo ikipe yakebwe none se ko mbona wa Bejezi ya Leo waje gukora iki gutaje eh bana ngewe nakire match wabibonye ya mbere naye naje gushyigikira abadamu bacu nubwo twageze amahirwe macyane dutsinda ariko nibo narinje gushyigikira ntabwo nje gushyigikira Police ariko none aka kanya ibintu mbonye sha iyi football nkurikira urubuga rw'imikino kuva ku wa mbere paka icyumweru gishize n'umwanda gusabaga muri football y'u Rwanda ariko mbonye ko utangiye gushiramo match yahuje Musanze je bundi hangana arayirebaga Musanze itsinze igitego cy'ishyo ya APR ibintu byabera hanga igitego cyinjemo ndepfiranza kubireba nsanga umupira unyuzemo igitego bashaka kugihakana igitego cyemezwa ku bw'urusaku rw'abariyo twe duteye hejuru igitego kiremera ibi bintu urabona ko umwanda urimo uragenda ushiramo ikipe sa APR yakibwa
Match ari nziza ariko ikibazo cyabaye nuko na mbere habanje ko kuba polemike y'abasifuzi muri make ibi byose bibaye nuko habanje ko polemike y'abasifuzi abafana batizeye yuko ati aba n'abasifuzi ba APR aba n'abasifuzi ba APR ariko muri make umusifuzi ufite ijima ya nyuma kwibekerwaho nk'umusifuzi ngiye ukuntu bibonye ni skandari ko ntaga skandari cyane kubera yuko umusifuzi niwe ufite ijambo rya nyuma ngiye niko mbyumva APR ntabwo bayibye wengo byacetse bitu APR bayibye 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 hano batara kino gitogo cya nyuma ntabwo kiriya cyari gitogo cyenyewe ni kuburangare umusifuzi ntabwo ari byo reba ukuntu byagenze APR yasabye uburangare bigaragara APR izana uburangare uburangare bwayo bagize ngo ni ikosa ntacyo babigira kurakarama ku musifuzi kandi atari ikosa bariya APR ntabwo bayibye abafana APR yaragiye irirara yumva ko ibikombe byayo byose ari ibyayo iragenda irirara atwaye igikombe yo gutsinda ikipe nk'iyi polisi yari iteguye umwanya umwe yahushye ibitego byinshi ifite umwataka ukomeye cyane APR rero nigende izategura ubutaha yatsinzwe urusa abangaba njyewe Bartire Badiboyi njyewe umupira wo mu Rwanda nanjye ndabusezeye uyu mupira ntabwo ari umupira n'umwanda njye muvuyemo ibindi bintu n'ibinesha umwanya uriya ni umupira njyewe muvuyemo nsiza ku sitade uyu ni umwanda turi gufana.